naciye bugufi kugira ngo tubashe kuganira kuwundi muperesi ubangamiye itorero, muperesi haleluya ufunze. Iyo bavuga ngo Daniel yarasenze ariko umwuka w'umwami w'uperesi arafatira, simpamya ngo yafatiriye biriya by'umwuka gusa, hari n'ibifatitse yafatiriye, ariko tuzi ko dufite Imana ishoboye byose. Amen. Ndumva nshaka kugira ngo uyu munsi Imana ifashe kugira ngo tubashe kwinjira muri uyu mwanya neza. Amina. Amen. Ni ukuri abakristo benshi iyo ubifurije umugisha kwavuga uti muhabwe umugisha, muzatera imbere, muzakora iby'ubutwari, baranezerwa cyane, bakishima, bakaryama banezerewe cyane. Ariko iyo babwiye amahame atuma babigeraho ntibabyemere, nabyo bikaba ikibazo. Tuwo ni umuperesi rero. Haleluya. Amin. Kandi nkaba nifuza yuko byibura hari ikintu cyahinduka mu itorero rya Kristo. Niba nde duhamanye. Amen. Ibiromba bwira binkizanye namwe kugira ngo tubashe kwinjira mu masezerano yacu. Amina. Nibaza ko Yesu mwese we mukurikije ijambo ry'Imana mukagenda mureba abantu Imana yagirira neza. He's a king of full gospel. Ni umwami wa full gospel. Navuga gute se? Ni ubutumwa bwuzuye. Iyo mvuga ubutumwa bwuzuye harimo umwuka, harimo amarangamutima, harimo n'ibifatitse. Ese turabyemeranya? Amen. Amen. Cyose birimo. Yewe bigira no ku magara yacu. Iyo ugiye muri Yeremiya 33 haraba ngo nzabaha amagara meza. Haleluya. Aho hantu hose ugenda ureba ibintu byose byiza Imana ibikitorero. Izaduha amagara meza, izajya mu magufa yacu, izatugira neza, izaturinda. Bivuga ngo ni prosperité spirituelle ariko no mu buryo buri emotionnel, no mu buryo bufatitse. Ndashaka rero nsuriza uwo muntu mubwira uti ndakwinginze umusabire ntazaba umugaragu w'abantu, azaba umwami. Haleluya. Haleluya. Bibiliya ivuga ngo turabami n'abatambyi. Ese uriteguye kwinjira mu cyiciro cy'abami n'abatambyi? Amen. Ntabwo nibaza ko Imana yifuza ko tuguma aho turi. Ntabwo Imana ifite gahunda yo kutubabaza. Haleluya. Ese yatwima amazu ikayabamo, yatwima amamodoka ikirwa yagendamo, yatwima ibyiza se ngo bigende gute? Imana ifite umugambi mwiza kuri twe. Ndabibona muri Yeremiya ahantu havuga ngo nzibyo nibwira nzabagirira. Ntabwo ari ibibi ahubwo ni byiza. Gira umuntu umbwira ngo Imana izakugirira neza. Izibyo yibwira izakugirira. Haleluya. Irabizi nta mugambi ifite wo kukugira ngo ugire imvi usaze ukiri mutoya uhangayike. Gahunda y'Imana mu buzima bwawe si uguhangayika. Muri Yohana 10:10 haravuga ngo nta kindi cyazanye Satani uretse kwica, kwiba no kurimbura. Ariko Yesu yaje kugira ngo aduhe ubugingo bwinshi. Ndashaka abashaka ubugingo bwinshi, bashaka ubuzima muri Kristo. Ubuzima bwinshi harimo umwuka w'Imana, harimo n'ubuzima bufatitse. Amen. Ntabwo yifuza ko twandika hariya hejuru ngo God is able, ariko bakwinjira basanga ntabwo ari able. Imana yashaka kuba able and able indeed. Ni ibintu bigomba gufatika mu buzima bwacu. Haleluya. Ndashaka kureba abantu bashaka kubita umuperesi bavuge ngo amin. Rero Uwiteka afite umugambi mwiza kuri twebwe. Ikindi nagira mbabwire ngo Imana igiye gutanga umugisha ntiutanga muri Amerika ngo usige u Rwanda cyangwa se utange muri Hong Kong ireka handi. Oya, muri Actes des Apôtres ibyakozwe n'intumwa 10:34 haravuga ngo Petero aterura amagambo ati nukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Gira umuntu umbwira ngo irakwemera. Ese hari abantu bashaka kugira ngo binjire muri urwo rubyaro? Haleluya. Uri mu Rwanda, ndashaka kuba uri mu Rwanda, uri ku Gikongoro, sinumva umuntu uri muri Kigali ashaka ari n'ibyumba. Jewe nyabaye itorero i Kigali ariko ari ibyumba. Imana ikamuha ubuntu bw'Imana, ikamushiraho imbaraga, ikamuha ubushobozi. Si ikibazo cyaho turi, si ikibazo cy'umugi, si ikibazo cya Kimihurura, si ikibazo cy'ubutaka, ahubwo Petero araterura amaze kureba kwa Korneliyo. Muramba ramvuge di amina. Mumvugire ngo Imana. Haleluya. Aravuga ngo nukuri menye yuko itarobanura ku butoni. Gira umuntu umbwirira ngo ntabwo ireba aho uvuka, ntabwo ireba ngo wavutse kwa runaka, ntabwo ireba ngo ntabwo wize aya ngaya. Uyu kiranukiye umuntu wese. Haleluya. Mu mahanga yose. Suriza umuntu umbwira mu mahanga yose. Amen. Ibi nyereka ko umuntu ashobora gukenera mu mahanga. Ushobora guhungira muri Amerika, haleluya, ukajya Washington ukahakenera. Ikibazo sahantu ngiye, ahubwo igikenewe niki? Uyubaha, ukora ibyo gukiranuka iramwemera. Ayiwe, ese murahari? Ndashaka abo bantu bashaka gukora ibyo gukiranuka bakayubaha,
bakayishyira hejuru. Amen. Aya magambo murumva ko aryoshye cyane kuyavuga. Araryoshye, uyubaha umuntu wese atimva wow uyubaha. Ariko uyubaha harimo ibintu byinshi cyane. Uyubaha harimo ibintu byinshi cyane. Kandi numva ndi so anointed kubivuga. Numva mfite imbaraga zo kubivuga. Numva ndi charginze. Haleluya. Naje gusanga ikimana iduhamagara so kugira ngo tunegosye. Iduhamagara gutanga gospel yonyine ikikora mu buzima bw'abantu. Nta kindi. Haleluya. Tugomba no kuvuga tukabwira ubwoko bw'Imana ikimana ishaka ku buzima bwabo no ku buzima bwacu, ibindi Imana ikikorera. Amina. Ahantu harandyoheye mu mahanga yose ntabwo irobanura ku butoni. Ibi byavuzwe n'intumwa disi we yagiye kwa Corneille, yagiye ku mugabo witwa Corneille. Uyu mugabo yakoze banke, asanga kwa Corneille hari amasura y'abantu baba diplomate, abantu bakomeye atigeze abona. Hari abantu baba ahantu bakajya bagira ngo nibo bafite favor bonyine, ariko ageze kwa Corneille niho yafatiye iyo decision, niho yayikuye. Arebye uburyo bateguye, arebye uburyo uwo mugabo yavuganye n'Imana, arya iminwa, arahaguruka, aratangara, arangije aterura ijambo aravuga ati ubundi twebwe abayuda ntidupfa gusangira n'abantu bose, mu mateka yacu ntabwo bijya bitubaho. Ariko ndumiwe, asanga hariyo umugabo ukiranuka, asanga hariyo umugabo w'umukire kandi ubasha gupfukama. Muzi ko yagezeho Corneille agapfukama, ariko wamvugiye ngo haleluya nshakira umuntu. Amina. Asanga si babandi bafite miliyoni bakaba batagiterana. Asanga si babandi babona 500,000 yo ku kwezi bagasigara basuzugura Imana. Asanga hari umugabo ubasha gupfukama, ari umukire, ubasha kuvuga Imana, ari umukire. Najya nkubwire ngo uyu mwaka Imana ashaka kuyivugira ukize. Ndashaka kugira umuntu ngira Yesu we. Simbuka abantu bano baguti Imana ishobora kugukoresha hamwe n'amafaranga. Ushobora gupfukama ufite amafaranga, ushobora kwiriza ufite amafaranga, ushobora kumenya ko uyatanga ari umwe. Ni Imana data wa twese, ni Imana ishoboye byose. Mukubitiro mu peresi muvuga ngo haleluya. Yuni intumwa. Haleluya. Akaobserve, arareba. Haleluya. Ujye burya bakuru iyo bareba ntabwo ari kimwe nk'abantu bose. Uyu ni umuntu wabibayemo, uyu ni umuntu wabanye na Yesu gutya. Ntabwo ari nk'aba Paulo. Petero ni wabanye na Yesu, murabyibuka. Haleluya. Muri Matayo 17 igihe bari bageze ahantu abantu babategereje amafaranga yo gutanga imisoro, baragenda babibaza Petero hanze, Yesu ari mu nzu. Biramugeze ngo mani issue. Ese murahari cyangwa mwatashe? Bagiye bageze hanze abantu baramubaza ngo ariko ngo umwigisha wawe, your teacher. Haleluya. Ni umwuka wa embarrassment kuko hari Capernaum niho Petero avuka, ni ku cyaro cy'iwabo, uvuga ngo hometown. Urumva hari umwuka ushaka kumukoza isoni n'umwami we. Niba bavuga ngo bya bindi mwigwa muvuga mu mwubaha Imana ariko ntimunatanga imisoro, nta nubwo mutanga tax. Ni ibintu byo kwirirwa muvuga mu ndimi ariko mudatanga imisoro, ni ibintu byo kwirirwa hariya. Kandi koko bari bamaze kubatagetinga. Ndashaka kugira ngo umwuka wose bagutagetinze muri uyu mwaka ntabwo uzakubona. Ndashaka abana b'Imana bavugire ngo haleluya. Uwo mwuka ntabwo uzakubona. Kiri umuntu umbwira ngo hari ikibazo Yesu aje gukemura, hari ikibazo Yesu aje gukemura, hari amadeni Yesu aje gukuraho muri uyu mwaka, hari ibirarane Yesu aje gukuraho. Abari baduteze ntabwo bazatubona. Imana iratwimanye muri uyu mwaka. Imana itanze akaruhuko mubera. Abera bavugire ngo haleluya. Semeni amen. Mungu ni wa bien. Hanyuma yarari mu nzu indani. Yesu ni mwiza kuko nibiri hanze bivugirwa hanze nubwo ari mu nzu arabyumva. Ibimushinyagura arabyumva. Yesu yari umunyamwuka. Haleluya. Niyo mpamvu birivuga ngo umunyamwuka arondora bose ko nta umurondora. Petero aho ni muri Matayo 17. Haleluya. Iyo ureba kuri 24 kugeza kuri 27 urabisangayo. Aho ngaho none haramusanga aravuga ati Petero ubundi twebwe. Haleluya. Ubundi aramubaza ngo ubundi tax ni bande bayitanga, ni abana cyangwa se ni rubanda? Petero aramubwira ngo ni rubanda. Bivuga ngo ubundi twebwe turi abana b'Imana, twebwe Imana niyo yakoze kuturebera byose. Ariko ataramubwira ati Petero kugira ngo tutabikisitaza, tutabikigusha. Najya nkubwire ngo amafaranga siyo prioritaire, ariko Imana yadokiye tutabikigusha. Imana yadokiye kugira ngo tubashe gusohoza gukiranuka kose. Gira umuntu umbwirira ngo gukiranuka kose kuzagaragara babonye n'amafaranga. Ndashaka kumva amina bien. Yesu ashimwe.
Yesu ashimwe. Yashobora kwitwarira mu ijuru nta bintu by'amafaranga, ashobora kujya tugabura mu buryo bwa miracles. Haleluya. Ashobora no kudutunga mu buryo bumwe, ariko dufite ibitugose, dufite ubuzima bwa buri munsi, dufite basic needs. Ariko mana yanjye ko wamvugiye ngo amina. Haleluya. Koraho mugenzi wawe muguti basic needs. Imana irabizi sha, Imana irabizi ko abana bagomba kwiga, Imana irabizi ko ubuzima bwawe bugomba kuba bwiza, Imana irabizi ko ugomba gukorera Imana, Imana irabizi ko ukeneye kingdom money. Ubundi ubwami bw'Imana bukeneye amafaranga, ntabwo twabasha kubutwaza umwuka gusa, bukeneye n'amafaranga, kandi ayo mafaranga ni provision. Amina. Ahita aramubwira ati Petero, no acha tuaranje, birameze ngo tuaranje. Ahita aramubwira don't worry, wowe ugende, ariko Yesu ni mwiza kweli. Ndashanga uyu munsi ahagarara imbere yawe aguhera ino jambo. Abda ati we genda gusa. Ujye ku nyanja ya hehe y'Igalilaya hano ku ruhande, ugende urahasanga ifi. Haleluya. Nuyihasanga uyasamure. Uyigire gute? Uyasamure. Icyo turaza kubigarukaho, kwasamura. Amina. Yarayifasha ari ya mbere, ariko aranayasamura. Hari ibintu tugomba kwasamura hano hanze ukabona business, hari ibintu tugomba kwasamura hano hanze ukabasha kubona amafaranga azashigikira umurimo w'Imana. Tugomba kwasamura tukinjira muri decoration, tugomba kwasamura bamwe bakubaka ibigo bikomeye hano, tugomba kwasamura hano hanze tukakora ibyo tugomba. Amina. Haleluya. Nuko ambwira ati genda nta kibazo. Arangije aramubwira ati wowe nurangiza ugende uyitange ku bwawe no ku bwanjye. Niko yamubwiye, ku bwawe no ku bwanjye. Niba ngo bari babiri, ubundi ngo harimo coin ariko bakitaga ngo shekel. Ubundi mu mategeko y'Abisirayeli, mu mategeko ba Mose n'abandi bose, iyo ugiye mu kuva hari ahantu usanga icyo gihe baratangaga igice cya shekel kugira ngo habashe kuboneka uburyo bazita ku rusengero, ngo temple. Batangaga amafaranga, hari igihe bayatangaga bakayatanga kuva ku myaka 20, kandi icyo gihe yatangwaga n'abamen n'abasore. Haleluya. Abasore n'abagabo bavuge ngo amina. Bako batavuga haleluya ngo tubumve. Amina. Abasore n'abagabo muri iyi minsi ntimuruhuke. Haleluya. Musubire mu kazi kanyu ka kera. Natwe twaraje. Haleluya. Ndashaka uko rero mugeze umuti n'abamama baraje, imbaraga zariyongereye. Amina. Bagombaga kugira ngo ayo mafaranga bayatange akipinge temple, habeho icyo bita maintenance y'inzu y'Imana. Rero bakayita dadarama. Ngo idadarama. Wagasubiyemo idada mari dadarama, mari dadarakama. Yes, habwo icyubaro bya mugenzeho naho nyine. Yes, ashimwe cyane. Hanyuma rero igihe bazaga kwishyuza, urumva ni ya culture toujours yari ikomeje. Bivuga ngo ni ibintu byari bizwi, kandi muzi ko Yesu yari umuyuda, yagombaga kuba bizi ko ibyo bintu ari ngombwa. Amen. Amen. None bamutagetinga mu gihe bazi ko wenda hari ukuntu bari mu manegeka. Sinzi uburyo Satani agutagetinza, ariko Imana irashaka kurepura amafaranga mu bwoko bw'Imana. Yego, amen. Nukuri Yesu ayiguhera umugisha. Yego. Nuko arambwira ati ugende utange ku bwawe no ku bwanjye. Muze kubareba kugira ngo tutababera igisitasi. Arabibona akuramo. Rero ubundi umwe yatangaga igice cya shekel mu isezerano rya kera, igice cya shekel, ariko muri yafi harimo shekel yose. Iyo shekel imwe rero yagombaga guhaza Yesu na Petero, bagakuraho impaka. Nawe Imana iraza kuguha portion ikwiriye. Ako wagize umuntu bwa portion ikwiriye. Ya Imana ntabwo igiye kuguha uburyo buzagusigaza mu bindi bibazo. Haleluya. Ndashaka babyumva bivugira amina. Muri iri joro wowe uvuge amen, ntaho nta muri ruhande rwawe, Yesu ashimwe. Ibintu by'amafaranga rero ni ibibazo, kuko abantu babyigishijwe nabi, abandi babibwiye mu buryo nta nubwo mvuga ngo baranabyigishije. Urumva hari ukuntu bakubwira ngo pokea, ngo tanga gutya, ngo ubundi ubone ibi, kandi umuntu ntakubwire neza mu buryo buri biblique bimeze gute. Rero ndashaka kubabwira ngo biri mu ijambo ry'Imana. Amin. Rero birananyoroheye cyane. Ngiye ndibuka ibi bintu byo kwigisha ibintu bijyanye no gutanga amafaranga n'ibintu bitandukanye. Nabohotse mu nyigisho za Rick Warren avuga ngo umushumba w'itorero ugomba guhagarara ukabwira abantu icyo bagomba gukora. Amen. Kubera ko numva mwemera Yesu ahabwa icyubahiro, byaranyoroheye kugira ngo bashe kumva izo ntama. Mu nyigisho yigishaga abapasiteri gutya. Haleluya. Numvaga hari ibintu nzi ariko nkumva ndashaka kubyigumanira, nkumva
je n'ai rien à rendre, nta muntu ngomba guha iyo konti cyangwa se ngomba kubwira ikintu icyo ari cyo cyose. Ariko naje gusanga icyambere nibaza ko ndi muri position nziza kubibwiriza. Yes, cyane ko biraryoha iyo ubibwiriza uhagaze imbere y'abakristo nta numwe urasa, biraryoha cyane. Icya kabiri biraryoha iyo ubyigisha abantu uzi ko nta numwe uri gushakaho ikintu icyo ari cyo cyose kurusha abandi babyigisha wenda bashaka amaramuko. Haleluya, ndashaka kugira umuntu ndamukiriza. Yego, ndashaka kugira umuntu ukora uguti congratulation iri joro. Haleluya. Mumbwira ngo tugiye kwita umuperesi utuma abatoro ritabona amafaranga, turamukubitira ijoro. Haleluya. Ese murabizi ko ari umugambi w'Imana kugira ngo tubone amafaranga? Nashaka kubabwira ngo amafaranga ni neutre. Byameze ngo neutre. Ya amafaranga siyo kibazo, ahubwo ikibazo n'uyakoresha. Ese niba tubyemeranye, uyakoresha niba ari umugome azakoresha iby'ubugome, uyakoresha niba yoryanta ahantu akayatwara gukwabiza abandi azakoresha mu buryo bwo kwabiza abandi. Ariko amafaranga ntabwo kumunyamugisha akagwa ku muntu ukwiriye, uwo muntu azubaka ubwami bw'Imana kandi uwo muntu azakora iby'ubutwari. Ese abantu tubyemeranye muri iri teraniro? Amen. Ariko wagize umuntu mwicara ukamwita ko yayampaye disi nkamwereka Imana. Yes, ashimwe cyane. Haleluya. Reka mbabwise ukuri, ikindi amafaranga akwiye guhabwa abantu bafite vision. Niyo mpamvu vision igomba kubanza avant provision, kuko provision ni nk'ikintu ukoresha ya vision. Ariko iyo amafaranga aje ufite vision ntabwo yangirika. Impamvu mbivuga haramba Imana ihumugisha ariko bakawangiza. Ariko hano nabonye muri Yohana 6 Yesu igihe baturaga ibiryo abantu bashonje muri Yohana 6 abwira Filipo, murabyibuka, kugira ngo barebe ukuntu abantu batari butahe batabagaburiye. Ndumva ayo makuru muyazi. Haleluya. Haje akana gafite amafi n'imigati, barangije bicaza abantu mu nteko, babicaza mu bwatsi bwiza, barangije barabagaburira. Ariko hano nabonye ko Yesu adakunda gaspillage, nuko hari utuntu tutuvungukira twagize gute twasigaye. Ariko kuri 12 arababwira ati utu tuntu ntitutakare, tutuvungukira natwe biramugezeho nta mafaranga agomba gutakara ubusa. Ndashaka umumbwira uti amafaranga Imana irakomeraho cyane, umugisha Imana iguhaye ujya inyuma. Haleluya. Ni Imana ya accountability, sinzi ko nabivuga. Ni Imana ikurikirana ibyo yaduhaye kareba niba byakoze icyo bigomba gukora. Arababwira ati butoragura ubu buvungukira, ntabwo ari bya bindi byacu turya tukarengwa tukibagirwa. Ya si bya bindi ugenda ukagura urukweto ukagura n'ugwa kabiri umwe utazarwambara kugira ngo ubikoreshe gutyo. Imana yacu ni Imana iri accountable, ni Imana ya accountability, ni Imana ibasha kureba ikareba niba koko mugisha guhaye wawukoresheje. Barabitoragura, bamaze kubitoragura ngo bashira muri basket, ngo hasaguka 12, biramugeze ngo 12 zirasaguka. Babonaga ari utuntu tutariho ariko hasagutse bingahe? 12. Imana rero irebe utuntu ufite mu buzima bwawe, igira ikintu itubura muri uyu mwaka kugira ngo ikugirire neza, uve mu byiza ujye mu bundi. Utuntu waruzwa rutuvungukira, reka Imana tuguheremo umugisha. Haleluya. Tuguheremo umugisha. Niba ari akabanza ufite ushobora kutara waranakibagiwe kari ahantu, ariko Imana ishobora kugira neza. Haleluya. Ishoka kavamo zahabu, ugasanga ni zahabu utunze, bigaheraho ukora business kandi iyo business kaba kingdom business. Amen. Rero ndashaka kubabwira ko Imana irira raising abo bita ngo kingdom builders, abubatsi b'ubwami bw'Imana. Abubatsi b'ubwami bw'Imana, abantu batagifite inyota cyangwa se ibintu byo kunyoterwa ibintu for themselves, ariko bashaka kugira ngo bubake ubwami bw'Imana. Muri Actes des Apôtres cyangwa se ibyakozwe n'intumwa 20:35 haravuga ngo ni Paulo wabivuze, ariko abivuga asubiramo amagambo Yesu yavuze. Nkikizwa genda nitwe amagambo yavuzwe na Paulo, ariko ngiye kureba neza nsanga ntabwo ari Paulo wayavuze, ahubwo yaravuze ngo Yesu yasize avuze ngo yaravuze. Amen. Siko bimeze? Umwami Yesu yaravuze ngo haleluya, himself said. Biramugenze ngo niwe wabyivugiye, ni Paulo uri kubisubiramo, ariko ni Yesu wagize gute? Nanuga ari Paulo ahubwo. Yesu ahabwa icyubahiro. Amen. Yako yari haraterura niwe, ari haraterura aravuga ati Yesu yasize avuze ngo gutanga bihesha umugisha kurusha. Ndayo ndavuga ku mafaranga. Amina. Biramugenze ngo gutanga umugisha birusha havuga ngo ni more blessed, uzaba more blessed nutanga. Ariko ntabwo bivuga ko nuwakira utazaba blessed. Murabyumva? Amen. Nakumvise ni kuvuga ngo ugutanga bifite umugisha mwinshi, biri hejuru, bifite escalier iri hejuru kurusha kwakira. Ariko ntabwo bivuga ko kwakira nabyo bitari mwiki.
amen. Ariko nutanga uzabona ugize gute, uri hejuru. Kambabwira umugisha wa mbere, abantu bari hano batanga barabizi, umuntu agirirwaho ubuntu ntiyagira ubuntu bwo gutanga. Icyambere iyo utanze ugira joy, ugira umunezero urenze uwo wahaye. Ubwo ni ukuri abatanga barabizi, abatanga ukaba uri hano uri umubibyi, iyo nkuru urayizi. Uranezerwa paske wumva ko hari ubuzima bw'umuntu buraye bunezerewe, ukumva ngo hari umuntu byibura warayasonze ubugari kuko hari icyo wakoze. Ibyo bintu biranezeza mwabantu mwe, biranezeza kumva kuri iyi si ufite umuntu wabereye umugisha. Biraryoha. Ushobora no kuryama wambaye nk'urukweto nk'ufite nk'umuntu wishuriye inzu amezi 6, ukumva wakwizungurusha, ukumva wanezerwa. Kandi ubwo wenda wowe ahantu uri wenda nturishura n'iyawe, biturutse nuko wenda ayuriya ni make. Ariko bavuze ngo amina. Hari abantu babyumva ahangaha. Hari igihe ureba umuntu akeneye 300,000 ariko wowe ukeneye 3,000,000, kandi ugasanga 3,000,000 ntazo ufite, ariko uriya muntu n'umukubita 300 uraba usunitse iminsi, byibura ugatahana umunezero, ukumva hari umunezero, ugasanga ya 300,000 ntabwo ari gukemura ibibazo byawe. Ariko hari undi muntu ahantu wasinziriye, hari undi muntu ukuyeho umutwaro nk'ufite, Imana igahita ivuga ngo mwana wanjye, kuko hari undi muntu waruhuye, nanjye ndaje nguruhure, nanjye ndaje ngugirire neza. Mumvugire ngo amena. Ariko wagize umuntu umbwira ngo gutanga biraryoha we. Gutanga, ndashaka kubabwira babwiza ukuri, n'abantu benshi mujya mubona muri mu bihe byo gutanga ukabona yatawanyitse rimwe na rimwe. N'abantu bakunda gutanga, kibazo ukuntu iyo saison igiye kuza atabishoboye. Hari abantu bigwaza. Yewe nukureka mbabwiza ukuri, ndi mu bantu barwara ntafite icyo ntanga, kandi simperutse igihe nabuze icyo ntanga, kuko numva Imana igomba kuduha icyo dutanga, ikaduha icyo tumarira abantu, kugira ngo byibura abantu bagire gute, banezerewe. Haleluya. Ariko wagize umuntu umbwira ngo Imana igiye kukunezeza, unezeze benshi. Yesu ashimwe cyane. Biraryoha, ni byiza kubona umumama wambaye igitenge gisha kuri bonane gatambuka ukabona aranezerewe. Ni byiza cyane guhura n'umuntu akakubwira ati ya matera sinkirara ku kirago, ati muri iyi minsi numva ameze neza. Biraryoha. It's amazing. Haleluya. Gutanga bihesha umugisha kurusha guhabwa. Amina. Uzi ko n'igihe umuntu aguha ukumva uriho urababwa, ukumva ugomba kurara ubibwiye ntuzi, kugira ngo nawe urebe ko umugenzi. Amen. Yesu ahabwe icyubahiro. Yesu ashimwe. Amen. Biraryoha. Nanjye nta mafaranga yo nayabonye mama we, ndi muri biro nyine sijabonye bucya, ngomba kurara mpamagaye abapasiteri bose ngo na hano hari buryo muze mufitane. Byamugenze ngo biraryoha. Cyangwa kumva uriyenze ushakisha umuntu ufite iminwa yumye ngo ugire icyo umugenza. Ako murahari bene da. Ayo we, ariko wagize umuntu ukoraho kamuguta Imana, biraryoha gutanga, biraryoha. Amen. C'est vraiment sinzi ko nababwira. Abaroma 10:12 haravuga ngo nta tandukaniro ry'umuyuda n'umugiriki, kuko umwami umwe ari umwami wa bose, ni ubereye abamwambaza bose ubutunzi, kuko umuntu wese azambaza izina ry'umwami azakizwa. Ni kuvuga ngo kuri ibi bintu bijyanye no kubona umugisha, kiretse utubahirije amahame, ubundi nta muyuda nta mugiriki. Imana yacu ntirobanura ku butoni, ivuga ngo igiye gufata uyu ngo iramwikundiye cyane, ugiye kumuha umugisha wowe kureke. Igira neza biyo yashatse kugira neza, ariko abantu bose bubaha amahame biragoye ngo ubu umubibyi ngo Imana ikwime umugisha. Biragoye. Haleluya. Ndashaka kumva amina. Biragoye ngo ubu umubibyi Imana igire gute, ikwime umugisha. Mwese murabizi mu minsi ishize, hari mu mwaka ushize, igihe Imana yampishuriraga rya jambo rivuga mu Bikore 2:9 ku murongo w'10, haba ngo niyo iha umubibyi imbuto n'imitsima yo kumugaburira, niyo izabaha ibongerera imbuto zo kubiba, izabongerera imbuto zo kubiba. Ntabwo hambira ngo izabongerera imbuto zo gusarura, izabongerera izo kubiba. Ese uriteguye ko Imana ikongera kugira ngo bibe?
amina. Izabongera imbuto zo kubiba kandi gwiza imbuto zo gukiranuka kwanyu. Aha hantu havuga ngo niyo iha umubibyi imbuto, hagaragara yuko ifata wa mubibyi ikamuha n'imitsima yo kugaburirwa yo kugaburira yo kumugaburira niyo izabaha, sinzi ko nabivuga. Ikamwongeraho pain kuri nourriture, ikabivuga mu gifaransa. Ikamwongeraho pain kuri nourriture. Yari afite ibiryo ariko ishizeho pain. Amen. Irafata food ishiraho bread. So nuvuga ngo ntabwo ifata wa mubibyi igafata kuri food yari afite igashiraho bread. Ni kuvuga ngo uyu mubibyi iyo agiye kubiba niyo imuha imbuto. Imana yamishuriye yuko kugira ngo tubashe gutanga ntabwo ari byo dushugurika, niyo itanga umugisha. Oya, udakomye amashiketse ujya mu bandi bapfumu. Ariko najya nkubwire ngo n'abapfumu baremwe n'Imana babikura hehe se? Haleluya, babikura hehe? Ko nta mashini bafite tubura amafaranga ntayo. Amen. Uwo mubibyi rero niba ari Imana ibasha kumuha umugisha, uyu mubibyi agomba kumenya icyo yayikoresha. Ikavuga ngo ikamwongerera, noneho ntimuha umugisha gusa ngo imuhe n'umugati gusa, ahubwo imwongerera imbuto zo kubiba kugira ngo adakomeza kurya yibagirwe kubiba. Amin. Ikamwongerera nizo kubiba. Ahantu ujya harantangaza. Ni kuvuga ngo ubundi bigeze kumva umuvugabutumwa kera yigisha avuga ngo imbuto ntabwo bayirya. Kandi koko iri umuntu mbariza uko urya ukarya n'imbuto. Amen. Yesu ahabwe icyubahiro. Semeni amen. Ese murashaka ko duhita umuperesi uyu munsi? Amen. Ni ari umuntu yumva arambiwe ubuzima burabo ko bw'akatadowa, ubuzima budasobanutse. N'ukuri bw'akagemeri mama, abo twiganya ku cyumwe kwa gatandatu ngo mama. Ubuzima bw'akagemeri kabisa. Ntabwo urambiwe. Ntabwo urambiwe life nk'iyo ngiyo. Ntabwo urambiwe life yo kujya guhumba, uhumbira mu murima w'Imana. Ubundi guhumba no gufata leftovers, ukarya ibisigazwa. Ariko ntabwo Imana iduhamagarira ntuza ibisigazwa, iraduhamagarira substance, iraduhamagarira ibintu bifatitse, ibintu by'umumaro, ibyibanze byayo. Amen. Haleluya. Nibyo bintu Imana iri kuduhamagarira. Agerageze Regis. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Yesu nashimwe. Uyu muntu rero imwongerera imbuto zo kubiba kandi ikagwiza imbuto zo gukiranuka. Nasanze nishobora kuguha imbuto zo kubiba ngo ntikongere n'izo gukiranuka, birajyana. Niko ngo ejo uzabona umugisha, ariko kubera ko gukiranuka kutiyongereye ntabwo uzibuka Imana yaguhaye umugisha. Ega ndakomeza. Niyo mpamvu mubona abantu bamwe mu nzu y'Imana, Imana ibaha umugisha, ariko mu kanya gatoya umugisha w'Imana akarya n'imbuto, yarangiza akagira gutya, akibagirwa igihe yabayeho adafite n'ibihumbi 100 ku kwezi, akibuka igihe yabayeho adafite uburyo, ariko Satani agatangira kumwereka ko amwe y'icyacumi ariyo menshi kurusha yasigaranye. Abandi bavuga butumwa bakavuga bati ubundi icyacumi ngo ni imodoka izana umugisha wawe. Ngo rero iyo ufashe ya modoka nawe ukayigumana ntwisubize nyirayo, bimeze nko kujya kuri Nakumati ukagenda bakakagare, murakabona? Ego rati. Yesu ashimwe. Amina. Ukagenda bakagushiramo bya bintu byose, sibyo? Nuko hariya tubigura, ariko ubundi amavugisha n'Imana ibuduha nta nubwo tugura. Noneho ukagenda ukagatwara, wagera ku modoka bakakuba ati dusubiza akagare kacu, atoye nako ndakajyana. Ariko murahari. Rero bakavuga ngo umukristo urya icyacumi ni kugira ngo arye umugisha w'Imana yamuhaye ku buntu, yarangiza akarya n'igare. Kandi kurya igare ni nko kuvuga ngo noneho Mana sinkeneye irindi gare rizazana. Ese nugumana igare irindi rizazana iby'ubutaha bizava he? Ushobora kumara umwaka, ushobora kumara imyaka 3 wumva ukomeje muri iyo routine, ariko one day birishura. Yes, Imana ibaha umugisha. Huha muri ruhande rwawe muguti wow, Yesu ahabwe icyubahiro. Amen. Yesu abaha umugisha. Reka twigirire gutya duha Imana icyubahiro. Haleluya. Kandi bakavuga ngo rero ubwa mbere nibiza bije mu ngorofani, ubutaha bizaza mu modoka, ubutaha bize mu gikamyo, kuko iyo Imana ikomeje kuyikiranukira irakwagura mu mahanga yose uyikiranukiye agakora ibyo kuyubaha. Gira umuntu umbwira ngo wubahishe Imana nayo ikubahisha.
amen. Kubaha no gukora amahame y'Imana. Ndashaka kubwira abakristo twebwe turi believers, abizeye. Ese hari abizeye bateraniye hano? Abizeye ntabwo bakura amakuru kuri social media, ntabwo bakura amakuru ku byadutse mu mujyi ngo noneho muri iyi minsi bya Yamana ntabwo tuzongera kwimarira. Niba uri mu bizeye ugomba kugira imyumvire itandukanye n'abatarizera, ugomba kugira imyumvire y'abantu bari muri kingdom of God, kuko iyo Mana wakurikiye niyo yaguhaye umugisha, niyo basha kuwugwika ukomeza, ni nayo yakwisubiza. Haleluya, haleluya. Uyu muperesi turamukubitiye uyu munsi, bari hari hagati, murumva turi mu mumerere na buri joro. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. Bene data rero kubaha Imana nukubasha kuyubaha mu byo yaduhaye. Hari indirimbo twajyaga turimba muri Katolika kera i Burundi, tutanazi cya 10 n'ibindi, ngo hereza Imana niyo yabiguhaye, niyo yabiguhaye, niyo yabiguhaye, hereza Imana niyo yabiguhaye. Bariza mugenzi ngo tuyihereze iki? Rero ubwo rero kaza uje kuyihereza icya 10 cy'imbavu, ukaza ukabyina ugakubita pompaje hano ugataha. Semeni amen. Yesu ashimwe cyane. Ariko irashaka muri bimwe yabiguhaye. Twarangiza tukaririmba ibyo ntunze turi mu mwuka, nanjye ubwanje n'iby'uwo mucunguzi. Ya usikuna barokore bayizi. Ibyo ntunze n'amarira menshi, ibyo ntunze nanjye ubwanje n'iby'uwo mucunguzi. Imana ati mama ntabwo ndi mu byo naguhaye byose, ndashaka kubanza uzana icya 10. Ndashaka kubabwira ngo gutanga bitandukanye no kuzana icya 10. Imana nk'umugisha, ndababona benshi bamaze gusobanukirwa. Bibiliya ivuga muri Malaki 3 hariya ku murongo w'10 bavuga ngo muzane, haleluya, muzane kimwe cya 10. Kukizana ntabwo ari faveur duhaye Imana, ntabwo ari faveur, nukuzana. Ni nko kuntu waba uri mu gihugu kiba imisoro, ariko mwamukemba amina. Rero iyo baje kakamashini kakaza nta negotiation, kuko mujya ari yasa yacu. Tinya ko na Yesu yishuye imisoro utafanyanye. Yesu ahabwe icyubahiro. Semeni amin. Ndashaka kuvuga haleluya. N'ubwami bw'Imana rero ni ukuri kuba wigendera ukidegembya, haleluya, Imana irareba. Yo ifite uburyo ishobora gukora uburyo bwose ikagaruza ibyayo, ubwo buryo irabufite. Ariko kuko ari Imana y'urukundo, kuko ari umubyeyi ishaka kutwigisha, irababwira ngo ni mubyizanire. Ushaka amafaranga muri riterano ruri busanga undi. Twize ibyo gukiranuka, twiga byose byamugeze ngo kiranuka mu by'Imana yaguhaye. Yesu ashimwe. Uyu ni umuperesi ukomeye. Hari abapasiteri twabonye bigisha ariko badatanga icya 10. Barahari, hari abavuga ubutumwa benshi, haleluya, babicaho, haleluya. Ntabwo wakwigisha ikintu utabasha gukora, ntibigukundira. Ariko aha hantu numva mpashize amanga, aha hantu hari umugisha, aha hantu haturindira abana, aha hantu haturindira ibirere, aha hantu haturinda, twagiye ahantu hatandukanye. Imana ikabana natwe. Ushobora kuba uri hano uri umubi cyangwa umuntu ukiranuka mu cya 10, uri mu bigeragezo, nta nakazi. Ndi hano naguhamiriza yuko ntacyo uzaba. Yewe abo bantu ntacyo bazaba, ntacyo. Amen. Yesu ashimwe. Pastor Julie yahuye n'abajura hano haruguru, bamutwara isakoshi n'ibintu bye byose. Arangije abwira Imana ngo Mana ngurika ko ntanga icya 10. Kandi bari abantu b'abajene bakomeye cyane, ariko yarabigarukanye arabitwara. Imana yacu ni Imana ishaka kuturinda inyatsi, ishaka kuturinda guhora tubabaye, ishaka kuturinda guhora mu buzima nk'ubwo. Ndashaka kubwira ngo ubuzima bwa on and off ntabwo butubereye, birakwiye ko dusatura tukamenya umuperesi, tukinjira ahandi hantu, uyu mwaka tukaba successful. Amina. Wow, Yesu abaho umugisha. Yaniha umubibyi imbuto. Amina. Amina. Abashaka gusarura, haleluya. Ubundi ntabwo umwana w'Imana aba muri Azar, ntabwo ari Azar. Ntabwo tubaho Azar. Ngo ni hahandi, ngo niba bari iby'Imana kubaho nzabaho, ngo kandi niba atari iby'Imana ngo sinzabaho. Ntabwo ubundi umwana w'Imana agomba kubaho muri Azar. Ntabwo tugomba kuba muri Azar. Ngo nse jamais ngo kesho ntapita kwa dada nipatie bunga, ngo nipite kwa hapa ngo bampindagara. Ntabwo Imana yaturemeye kubaho muri Azar. Tugomba kuba mu buzima buri ordonné, turabanyamugisha, turi ubwoko buturi kwabwo, turabana Imana yaronse kugira ngo tubeho turi successful. Amen.
ntabwo kampani zacu zigomba kubaho muri azar, ntabwo ubuzima bwacu tugomba kubaho azar. Murayumva? Ntabwo ariko twaremewe kubaho. Imana ashaka kuduhesha umugisha, ariko natwe tukubaha amahame yayo. Amen. Ya abantu bakunda ibyo kwizera rero, ibi c'est très important, ubifate. Niba uri mu bantu wumva ko bagomba kwaguka bagatera imbere, najya nkubwira ngo situation burimo yose Imana ishaka kwigukuramo ukoze ibyo kubaho, kandi ugakora n'ibyo gukiranuka, ngo uwo muntu wese ahantu yaba ari hose iramwemera. Donc nta bintu bindi irakwemera, upfa kubaha amahame yayo irabyemera. Haleluya. Yes ashimwe. Hariya muri Timoteyo abantu bakunze kuvuga nyine niko Bibiliya ivuga ngo mu bihe bya nyuma abantu bazaba bakunda impiya cyane, bikunda bakunda niki nk'impiya. Uriya mwuka ni umwuka wo kuba selfish, ni umwuka wo kwikunda uzaduka mu bihe bya nyuma, abantu bakunda impiya bikabije. Bene data, reka mbabwire icyo Yesu yashatse kutubwira ku bijyanye n'amafaranga. Amafaranga iyo yategeka urayatunga, ariko ntabwo ashaka ko atubera Imana. Ntabwo ashaka ko amafaranga atubera iki? Bwira mugenzi ngo amafaranga ntazakubera Imana. Ya bimubwire cyane, ute amafaranga ntazakubera Imana. Wabimubwiye? Wabimubwiye? Ese ushobora kuba mu bagore n'abagabo bashobora guhindurirwa amateka muri ibi binyejana. Europe yigeze gukira cyane kubera kubaha amahame, ariko favor y'Imana iragenda ko abanyamerika bubaha principles zabyo, birimuka biragenda, abanyamerika batera imbere cyane. Ariko uyu munsi ndashaka kubabwira ngo West Africa igirazamuka ku isi yose kubera kumenya amahame. Twabitwa dushaka, twakora ibyo dushaka, ariko bagiye kudukirana kubera impamvu hari amahame bari kugira gute kubaho. Les pays francophones, abamissionnaires baraje batangira kujya baduha imyenda yabishaje, batangira kujya baduha ibiryo bisigaje, akawunga n'ibintu bitandukanye, tukabisigarana. Bakatubwira ati nta kibazo, hahirwa bakene mu mitima yabo, Yesu ahabwa icyubahiro. Ariko gira umuntu umbwira ngo ntabwo wowe ari umugabane wawe, ugomba kwinjira mu yindi level. Ya uramusimbuka nta kibazo, ushakira umuntu. Uyu munsi hari umuntu ngomba kubyara, nabo mu miliyoneri umwe ndamubyara mu izina rya Yesu, niba batatu ndaza kubabyarira ijoro. Amen. Imana yashaka abantu bagiye gurepresenta ubwami bw'Imana, bakavuga Kristo, bakavuga ati n'abanyamwuka kweke, babona amafaranga bagasanga n'abantu amafaranga adategeka, n'abantu badategekwa n'amafaranga, n'abantu bayategeka ariko ntabategeka, n'abantu bayakontrola ariko atabakontrola. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo ntabwo ushobora gukorera abami babiri. You can't serve two masters. Ntabwo bishoboka. Ngo iyo ukoreye abami babiri ngo either donc siko nabivuga, unezeze umwe ntunezeze uwundi, siko bimeze. Ugasanga reka mbibasomera, unezeze umwe ugasanga ntabwo wanejeje undi, ugasanga uriho urakora ibintu bidakwiriye. Matthieu 6:24, ntawe ukeza abami babiri, kuko yakwanga umwe agakunda undi, cyangwa kuri umwe agasuzugura undi. Ntiwabasha gukorera Imana n'ubutunzi. Ubu butunzi babwita mamoni. Amina. N'iryari ubutunzi buhinduka mamoni, ni igihe ubutunzi bwabaye Imana yawe. Gira umuntu mbariza ngo urashaka ubutunzi bukubera Imana cyangwa ububera Imana wowe, ubutegeke wowe. Yesu ashimwe cyane. Ndashaka kureba abantu bashaka kubona ibyo Imana igiye kubaha babitegeka bitabategeka. Amen. Abo nibo bantu Imana igiye guha umugisha. Amafaranga kuyatunga no kugira ngo Imana irebe papasi yayo. Haleluya. Ese urashaka kuyakoresha iki? Ayo mafaranga azamariki? Icyambere agomba kuba kingdom money. Niba Imana ikugiriye neza ikakuvana mu rwego rumwe ikakugeza mu rundi, ugomba kurekonesa amahame y'Imana. Amen. Thank you Lord. Thank you Jesus Christ. Urakoze mwana. Muri Timoteyo 1:6-17 ngo wihanangiriza abatunzi bo mu by'iki gihe kugira ngo be kwibona cyangwa kwiringira ubutunzi butari ubwo kwizigirwa, ahubwo biringira Imana iduha byose itimana, ngo tubinezererwe. Tubigere gute? Tubinezererwe. Kuri 18, kandi bakore byose, baba batunzi ku mirimo myiza, baba abanyabuntu, bakunda gutanga, bakunda kugira gute? Bakunda kugira gute? Gutanga. Kuri 19 ngo bibikire ubutunzi buzaba urufatiro rwiza mu gihe kizaza, kugira ngo babone uko basingira ubugingo nyakuri. Aba bantu Bibiliya ivuga ngo mubazibwire ngo birinde orgueil. Ntabwo ubutunzi tugiye kububaha ariko kugira orgueil, subwo kutaramya Imana. Nugira ubutunzi buzatuma utakibasha kuramya Imana, ubwo butunzi buzaba bwakubereye Imana.
butunzi ni ukubera Imana, kuko Imana yacu itabangikanywa, izakuraho kimwe kugira ngo ukomeze yitwe Imana. Thank you Jesus. We kubwiringira, ubwo butunzi ntubwiringire, ntiwicare ubwiringiye wumva aribwo wiringiye, kuko ubutunzi burashira. Haleluya. Bibiliya avuga ngo izatiza amafaranga amababa aguruke. Rero iyo ukiranuka mu mahame y'Imana, amafaranga yawe ntabwo ajya amababa, aguma ahantu ari, ukakomeza ukava mu bwiza ukajya mu bundi, Imana ikakugira neza. Ntabwo rero tuzana icyacumi ngo tubone amafaranga, nta nubwo ariyo mbuto. Ku cyacumi ntabwo ari imbuto tuba duhaye Imana. Imwe uzana ngo Mana ngo nzanye icyacumi ntuburira, baditu ntabwo ari imbuto, ahubwo muri bimwe usigaranye bimwe byawe niyo batanga bita giving. Ushobora gutanga uko ushatse, uko wumva waramutse, biturutse nuko Imana ari nziza ku buzima bwawe, ukabasha kubikora. Ariko ntabwo uhera kuri cya cyacumi, kuko ari ya sa yawe na y'Imana. Haleluya, haleluya. Mana we ndagushimira ko uyu muperesi, haleluya, agiye kugwa. Reka mwami tuzabona abagabo 10 hano baba billionaires, tubona abantu Mana bagiye kukuzura imbaraga zawe, ariko ari abantu bakubaha. Turabakeneye abo bantu, dukeneye kubona abantu n'ukuri badakenya, abantu baba pauvre, haleluya, akaza mu rusengero akirigwamo, ugasanga n'umuntu utegereje abantu bazamufasha, ugasanga n'umuntu akakubwira ibintu byo guhora upokeya ntacyo bizagufasha. Ariko uyu mwaka winjire muri gihe nawe ugomba kubera umugisha abandi, winjire muri periode, ugomba kuba ufite umuhamagaro w'Imana, ko ufite na business card, ugomba kugera ahantu. Oya. Yesu ashimwe, Yesu nashimwe. Imana igiye guhagurutsa abakristo b'abalayike. Eglise ya Yongico ifite abapasteri, nta mupasteri n'umwe kwa Yongico, ni bakeya. Abandi nta n'umuri full time. N'abapasteri b'abalayike, nta n'ubwo ari abapasteri, bakora pastoral, ariko ntibanitwa pasteur. Baragenda bagakora, bakagira amaserire, bakita ku bwoko bw'Imana, bakazamura umurimo w'Imana, bagakora mu mabanks, bagakora mu hatandukanye, bakabasha kuzana impact kuri marketplace. Itoro rigiye kuba mu gihe cya nyuma, ntabwo ari abantu bicaye bategereje ngo amaturo azaza ryari. Pas du tout. Imana ashaka guhagurutsa eglise ifite dominion, ifite anointing ya dominion mu mafaranga, ifite anointing ya dominion mu bifatitse. Urasimbuka umuntu waje ariko ushakisha umuntu guti Imana ikwihera umugisha, Imana ikugire neza, Imana iguye kumva amahame yayo. Abo n'abantu igiye kugira neza. Amen. Yashaka guhagurutsa investors muri kingdom of God. Yashaka guhagurutsa abantu bafite ibintu babitse. Ako muri baza ko bana bagabo bagiye babanyaze, bari bafite ibintu wabo, ariko bari bafite na knowledge, bafite n'ubwenge bwo kubasha gutanga ibitekerezo mu mahanga. Reba Yosefu, muhere kuri Yosefu agiye muri prison, bamuteye mu cyobo, ariko ageze kwa Farawo, ubwenge bwe bumuhaye gukora strategic plan y'igihugu. Urumva n'umuntu wubaha Imana, ku buryo ubutunzi bwose bw'igihugu bugiye mu maboko ye kubera ubwenge bwe. Farawo akagera hano atari umuturage, ntabwo ari gavana bimubwiye, ariko tumunyabwenge nkawe twamukura he? Asigara wicaye ku kigega cya Egypte. Dukeneye abana b'Imana bashobora gutubura ibyo bafite, ari ubwenge, ari ibintu bitandukanye, ariko tukabona dominion mu bana b'Imana, tukabona abana b'Imana baticaye gusa bategereje gutya. Bene data, abo bantu nibo bariho barahemukira Yesu, abo bantu nibo barahemukira Imana, n'abantu bapita nta kintu, ariko Imana ashaka guhagurutsa abantu. Gira umuntu umbwira ngo yabigeze aha birababaza cyane, ukabona umuntu w'umugore, ukabuta umugore yavamo ikintu, Imana ikamupima 400 miliyoni nyongera guterana. Yicaranye n'umuntu mu nama hanze, juste une réunion, bafashije juste African tea quelque part, ariko ukajya kubona ukabona gusa kuko amuhaye ibyiringiro ati tuzakora project hamwe. Project rero ziraha muri uyu mujyi nizo mu bitekerezo birirwa bazunguka, bagahura bagakorana amanama bakagira gute, kandi muri uyu mujyi harimo abantu baro barafata ibintu bifatitse. Ugasanga uyu munsi abantu bavuga ati mutajya muri church ukora iki, n'abantu bariyo gusa batagize, pourtant muri eglise harimo abantu badasanzwe. Ariko nitutikuraho kino gisuzuguro, twikuraho uyu muperesi. Amen. Twikuraho ibi bintu. Urumva
urumva by'abantu gusa bacunga hariya mu nzu y'Imana bimeze gute? Pas du tout. Ureba umugabo witwa Nehemiya, ni umugabo wagiye gusana inkike, asaba uruhusha ku kazi, ajya gusana inkike, ariko ari ku kazi akora ku mwami i Bashani, aragenda arasana, ariko kuko azi ko kingdom y'Imana igomba amafaranga, amaze gusana ntabwo yahise agumayo ngo abe pasiteri wirirwayo, yahise asubira ku kazi. Ndashaka kugira umuntu umbwirira ngo shaka akazi ugira icyo umarira inzu y'Imana. Semeni amen. Niba ari na counseling se, hari n'abavuga ngo bari full time ukibaza counseling ya full time ukora ni iyi, ni ukuryama mpaka saa 8 wa counseling nzende. Navuga saa 8 wa counseling nzende, a 14 ninde wa counseling. Urumva ugahita ukubitaho poudre mpaka saa 11. Urumva niba ushaka kujya ku kazi warangiza ukaza 17h ugakora umurimo w'Imana, ugakanselinga abantu, warangiza ejo mu gitondo ukajya ku kazi, fin du mois ukazana amafaranga bwa mugeze ngo idadarama. Ndashaka kugira umuntu umbwirira ngo idadarama. Mubibwirane cyane, mubibwirane, usimbuke uwo muntu uri iruhande rwawe, nubwo hari idadarama igomba kuza mu nzu y'Imana. Haleluya, haleluya. Vraiment. Turashaka kubona abakristo bafite amahoteli. Jewe nibyo mbona, turashaka kugira ngo tujye mu mahoteli yanyu. Ndashaka muri all women together tuzana abantu mu mahoteli yanyu. Amen. Turashaka kubona recreation centers z'abantu b'Imana, ku buryo tuzi ko tuzatwara abana mu makreche, ayo makreche yahesha data icyubahiro. Nitubatwara muri ayo makreche tuzabazana, ariko tuzanye abana bacu, uri umurokore turakuzamuye, ukubonye icyacumi ntugarutse mu nzu y'Imana gusa n'icyacumi wako mutugane. Ariko mwamvugiye ngo amin. Oya mwamvugire ngo haleluya. Murareba uyu munsi abajuifu ku isi yose biro barazamurana. Ntabwo nta mwana w'umujuifu ubura boss, bariyaranje. Mubona bitwa abanyamerika, ariko uyu munsi bafashe majority yabo bari muri kiriya gihugu, barafashanya. Abana babo nibo biga muri aya mashuri yose, ariya mubona ibihumbi 150 by'amadolari ku mwaka, abana babo barimo. Baravuga ati abana bacu tugiye kubapakira muri education, ugasanga uwawe ari 100, ariko umujuifu ari 3 kuko bazi aho bakura bourse, babibwira bene wabo nta banyamahanga babibwira, kugira ngo abana babo bazamuke. Ariko ugasanga uyu munsi abarokore ibintu bya kupingana tu amashari kuri mugenzi wa ariko Amira mwamba bariye bako ego rata ayo ndayasha ayo arahagije. Amen. Yesu ashimwe. Turashaka kubona inzu y'Imana izamuka, ariko hari amahame agomba kuranga abana b'Imana. Arahari, tugomba kubanza icyambere cyacumi cyo nico gucaho kuko cyo ni ngombwa byo. Donc sinzi cyo waba witwa wandeze. Amina. Ariko hirya yacu hari n'ibyo tugomba gutanga, tukabitanga tunezerewe, tukabitanga n'umutima ukunze. Amina. Haleluya. Biraryoshe kukwigisha abantu bari kumva. Biramugeze ngo ndi umuhungu n'umukobwa wa Abrahamu. Ese urahari? Uyu mugabo witwa Abrahamu niwe twigewe ndi umukobwa wande wa Abrahamu. Nawe uruwande? Okay, noneho urashaka twinjirane muri DNA ya Abrahamu. Yesu ahabwe icyubahiro. Iyo tuvuga ngo Imana ya Abrahamu ni Imana y'iki? Y'isezerano. Ushobora kubona ubutunzi, ariko ubutunzi buzahora ni ubutunzi bw'isezerano. Yes, ni ubutunzi bw'isezerano. Ni kuvuga ngo ibintu by'isezerano c'est très important. Uyu munsi hari abantu bariho barakorana hano hanze, ariko amasezerano bafitanye abasha kubarinda. Hari za MOU, hari ibintu bitandukanye. N'Imana yashaka kuguhesha umugisha. Hari ibyo ishaka kukugira neza kuko ivubira imvura ababi n'abeza. Ariko hari urundi rwego rw'umugisha Imana ishaka kuguha rw'isezerano. Apana ibintu biri aho ngaho. Ibintu bivuga ngo nukora uku nanjye nzakora uku, nugira uku nzagira gutya, nunyumvira nanjye nzakugira neza. Ibintu by'Imana birimo obeissance. Urabibona muri Yesaya 1:19 haravuga ngo nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu. Hari umuntu wifuza kurya ibyiza byo mu gihugu muri uyu mwaka? Hari umuntu wifuza kujya kurangura mu Bushinwa akagaruka? Hari umuntu wifuza kujya Dubai akagaruka? Nimwumvira mukemera muzarya ibyiza byo mu gihugu. Iri jambo rivuga ngo nimwumvira mukemera. If you are willing and obedient, ibintu bibiri.
hari abantu bakora ibintu kubera kumvira adapfa, ariko abangaba Imana ivuga bafite na willingness, ntabwo babikora kugira ngo barapfuye, ahubwo bafite n'umutima ukunze wo kubasha kubikora kugira ngo Imana ibagirire neza. Haleluya. Amen. Genèse 14 ku murongo wa 18, itangiro 14 ku murongo wa 18, ngo kandi Melikisedeki umwami w'i Salemu azana imitsima na vino, yari umutambyi w'isumba byose. Kuri 19 amuhesha umugisha, awuhesha Aburahamu. Aravuga ati Aburahamu yari ataraba Aburahamu, akiri Aburahamu, ahabwa umugisha n'Imana isumba byose, nyirijuru n'isi. Uyu mugabo aravuga ngo nyirijuru n'isi, ndagusabira umugisha apa no mu ijuru gusa na hano ku isi. Ayiwe, nshakira umuntu mubwira uti Imana iguha umugisha n'uwa hano. Nyirijuru n'isi, dukorera Imana nyirijuru, dukorera Imana nyirijuru. Haleluya. Urarabuka ukintu kire kimeze, uwo muntu Imana iri buhindura iri joro, iri buhindura amateka. Barimo. Ariko umenye ngo urabukubise umuperesi urenze. Kuko urabona abantu bose bicaye aha, umubaje ngo ibyifuzo ufite nibihe, bajya ngo ibyo mu mwuka bose bavuga mu ndimi. Nimuzivuga? Ntimuvuga ijambo? Twari bigishije ntimurivuga? Nimuyobora mu kuzura umwuka wera, ariko buri wese hano afite icyifuzo cy'ifaranga. Uramba barira tuganira ukuri wende data. Mbariza mugenzi ngo we mama we wagezeyo, ariko amafaranga tugize dute babe. Bamuganiriza niyo naceceka ntayo ukeneye. Ahangaha harimo abantu Imana we ibirarane, harimo abantu hano bakeneye kubakira ba nyina, inzu zigiye kubagwaho. Harimo hano Yesu ahabwa icyubahiro. Hano harimo abantu bakeneye kugira ngo bagire ibyo bakora mu miryango yabo. Hano harimo abantu bafite amakwe muri uyu mwaka nta n'ibihumbi 100 barafata. Hano harimo abantu bameze gute, ariko mwaretse tukabwira Imana ngo tugenze uko ushaka, uzi kugira ngo ubumuga utarafata. Hari umuntu babwiye ngo turaguha igare, ariko numara umuntu tutavuze, hashize amasegonda arangije taravuga ngo murampa n'ipompo. Yesu ahabwa icyubahiro. Mureke twe kugira umururumba muri ubwami bw'Imana, twemerera Imana igira ikintu ikora mu buzima bwacu, twubaha amahame yayo. Birababaje cyane uyu munsi, birababaje. Hari umuntu aza akakubwira ngo basi mwumvira secret wakoresheje kugira ngo uyobe muri mu kigihe cyose. Nkamubwira igihe n'igikubwira ntabwo iri bugufashe, reka nicecekere n'ubundi ntabwo iri bugufashe, ko nta mafaranga naranguye cyose kindi kintu cyari cyo cyose. Ariko ikintu kimwe muri ibi bintu ni obedience. Gusa obedience. Kuri 19 amuhesha umugisha, amubwira ati umwami wa Aburahamu ahabwa umugisha n'Imana isumba byose n'ijuru n'isi, kandi Imana isumba byose ihimbazwe, yakugabije ababisha bawe. Yakugabije ababisha bawe. Muri make Imana ihimbazwe, yagukuyeho amadeni. Amen. Muri make agabona ababisha, ariko murahari cyo ntabwo mwari. Imana ihimbazwe, yagukuyeho igisuzuguriro. Ubu nta bantu bari muri literano Imana yakijije imyenda. Imana ihimbazwe, yadukijije ibintu bikomeye tutashoboraga kwikuramo. Ariko Abrahamu atabarutse avuye ku rugamba, ntabwo yari yijyanye, ko harimo n'abantu 318 b'ingabo nabo bari bagiye gutabara, bagiye kugobotora Loti. Ariko bagarutse ngo nuko Abrahamu amuha kimwe mu 10 cya byose. Ndashaka kuvuga ngo kimwe mu 10 cya byose ni cya bimwe. Haleluya. Cya wagize umuntu umbwira ngo Imana igiye kuguha umugisha, ariko uzayihe kimwe mu 10 cya byose. Ni bande bibuka profesi twabonye Imana ituvugaho, iyi eglise ni eglise y'abamiliyoneri igiye guhaguruka. Ni bande babyibuka? Muribuka Imana yagiye igira neza abantu hano binjira muri millionaires. Ariko murashaka kuba muri millionaires cyangwa murashaka kuba muri billionaires? Ariko Mana yanjye murashaka kuguma hehe? Yesu ashimwe. Haleluya. Uzi ko Bibiliya ivuga muri Matayo 5 havuga ngo nibamara kureba imirimo yanyu myiza, imirimo yanyu myiza. Imirimo yacu myiza bazayibona gute? Tutagiye ngo twite ku bantu bafite ibibazo bitandukanye hano hanze, abarwayi tubiteho, ababuze amafaranga tubafashe, tugire ibintu dukora, twite ku bapfakazi n'imfubyi. Iyo ni imirimo izagomba amafaranga.
ariko iyo mirimo myiza nibayibona ngo bahere ko bahindukire bahimbaze iki Imana yacu. Abantu bari hanze ntabwo bazakizwa kubera ko tujya mu mwuka, bazakizwa kubera imirimo myiza, kandi iyo mirimo myiza iragomba ko tugira amafaranga. Ndashaka Mana ya Isirayeli, oya nushaka vraiment ubyihorere, ushakisha undi muntu ubimumbwirire. Amen. Hari umukozi w'Imana yigeze kuza arambwira ngo rwose ngo nukuri Imana nta nubwo ikeneye by'amafaranga ntibikeneye ngo rwose ngo twikiranukire dushaka Imana. Hashize umwanya mutoya ansaba sare, mpita ndamubwira nti rero Imana yashaka ko dukiranuka, sare yacu ntayo nguha kuko sare ni amafaranga, genda wikiranukire. Reka mbabwize ukuri, igihe kirageze ngo tubave mu buryarya, tubabwire ukuri, dufashane tugira aho twinjira. Ariko mwamvugiye ngo amen. Amen. Yesu ashimwe. None se kugira ngo ubake sare s'amafaranga, kugira ngo ukore soundproof s'amafaranga, kugira ngo tuba ahantu hari smart s'amafaranga, nugira ahantu hari smart Imana izagwa smart people. Ariko mwamvugiye ngo amena. Oya hariho abantu uyu munsi badashobora kujya mu ma eglise runaka hirya no hino kubera imisarani yaho, kuko bati sinshobora none se ndabigira gute? Igihe kirageze ngo buri kintu cyose kibe clean. Imana yacu nta ari Imana yo gutunga ibintu bidasobanutse. Imana yacu ni Imana ikwiriye icyubahiro, ikwiriye ibintu biri smart. Igihe kirageze izo ntebe za plastique nazo tuziveho, leta itaraza kuzidukuraho. Ariko mwavugiye ngo amena. Bashaka muvuge haleluya y'imbaraga. Uraza gusimuka umuntu uri iruhande rwawe uguti niko bimeze. Uyu munsi abantu baza mu matorero yo muri Afrika, haleluya, agasohoka rwaye amatwi. Yefite umwana wanjye mutoya nigeze kumujyana kuri church kera ari baby, arasohoka ameze ngo abana what is happening? Urane ugasanga ugiye muri eglise mu bindi bihugu kumva ibyuma nukuri umuziki uracamo neza, hari muri za Hillsong ugakubita neza, kandi ukabona ntabwo byasakuje kandi birimo indani neza, birimo bikubita bien, ariko ukabyumva ko biri nobo. Ese hari abantu turi kumwe ahangaha, amina, ariko ukajya gusoma ibintu bisa nkaho ni nk'amasafuriya twahuje. Babarira ushakisha umuntu uti dukeneye mani. Oya bwira mugenzi wawe ngo amafaranga. Bibiravuga ngo amafaranga ni umuzi w'ibibi byose. Ni kuvuga ngo amafaranga iyo yatunze ukayakoresha nabi ashobora kugutwara mu ngeso mbi, ashobora gutuma utangira gukubitana, ashobora gutuma ukora ibintu bibi. Ariko amafaranga ari netre. Amafaranga y'abana b'Imana tugiye kuyoriyanta mu mirimo myiza, tugiye kuyoriyanta mu buryo bwo gukora ibintu bihesha data icyubahiro, tugura ibyuma byiza, abantu bahimbaza Imana yacu, tugende twite tugura twubaka ama centers. Ariko abantu bari ahangaha twubaka ibiki? Twubake centers z'abakecuru, abantu bageze mu za bukuru. Dore hari abanyamujyi bari hano ariko ba nyina babo abakozi babakubita umwumbati bashaje. Hari ako mwavuge ngo amina. Kandi ugasanga nyina wenda ari Nyamagabe, ari mu Mutara, ahantu hatandukanye, uriya mukozi agiye kupfimbura gihe kubera ko bamuhaye mu mwumbati wumye, umuhogo ntugikora. Ariko abo bantu twubaka centers z'abakecuru bakavuga ngo Women Foundation Ministries yubatse center yita ku bakecuru, twabazanye turabasazishe neza, tukabakubita cyanditswe kiri mu migari 70 na kangahe ngo no mu isaziro ryanyu Imana izababera Imana, ngo ntabwo izabarekura. Ibyo bizatuma bahimbaza Imana. Kiri umuntu umbwira ngo kutagira amafaranga bitukishije Imana. Muracyahari bene ntazi. Nabonye pastor kumya tubwiye rwibasira atubwira ukuntu umuntu ngo yaje akajya mwishuza ahagaze ari muri parking ari hari kuvuga ubutumwa gutya bakajya mubwira ngo bite Yesu ahabwa icyubahiro. Murabyumva bene data, bakajya muhamagara ngo bite se kuri kubwiriza ntacyo umariye, ari umuntu w'inzu. Amina. Yesu ashimwe. Muri buka pastor nzamwita zahanga akavuga buri munsi za kutwigisha akavuga ngo Imana ingize nde bene data ngo Jean Baptiste nande ona moto. Haleluya. Amin. Ariko mwabonye ukuntu yaboneye imodoka hano akanezerwa. Murabyumva? Umukozi w'Imana ntagende kuri moto, mwabonye ukuntu anezerwa asigaye agenda nayo ubona ameze neza. Madamu yahise ahimbaza Imana. Madamu yarambwiye ati mwana wati nahise mbi inzobe direct. Ariko mwavuze ngo amin. Yesu ahabwa icyubahiro. Bazahimbaza Imana. Bazahira ko bagire gute? Bahimbaza Imana. Bese ugira ngo umuntu Imana yakoresheje kugira ngo amubere umugisha kuriya, kugira ngo azaga umuko yarari, nukuri ntabwo biguma kwa kundi. Uwo muntu niyo ugeze mu bihe bibi Imana iramurengera. Amen. Simbizi.
amen. Imana ashaka guhagurutsa abagore b'abanyabwenge mu itorero, abagabo, abasore, abantu badasanzwe bameze nka ba Daniyeli, bafite ubwenge bw'Imana, bafite ubwenge bw'Imana, bagiye gufata ibintu bitariho bakabigira nkaho biriho. Imana ashaka kuzana ibintu bya creation, ibintu bya innovation mu itorero. At least dufite igomba kuba innovative. Yes. Yego. None se uyu munsi yo mubona hano hanze abantu baba barakora ibintu bitandukanye, ugasanga abana b'Imana baje gusenga gusa, ariko ibintu bya creation, ibintu byo gufasha, byo kuba innovative nta bihari. Ibintu byo kuzamura culture, tukubaha Imana dukoresheje culture mu bana b'Imana biho birasinzira. Ugasanga kugira ngo tubashe kubona abantu bari bakora amafilme ya gikristo ahesha data icyubahiro abantu bakizwe mu nzu y'Imana ntahari. Ariko Nigeria hariya birirwa baziprintinga buri munsi, barangiza bagakizwa bakajya mu nzu y'Imana bagatanga icyacumi. Umugore w'umukire muri Nigeria, muri Afrika, dufite ukomeye wa mbere. Uriya mugore namubonye mu nama ngira amahirwe ndamuramutse, nshaka kureba uko ameze. Ariko ni umugore uhimbaza Imana, akayiramya, akaryama hasi avuga ngo yawe, agenda avuga ubutumwa hose, akavuga Imana, yarangiza amafaranga akinjira muri oil, agahimbaza Imana. Nagira ngo mbabwire ngo birashoboka ko wakorera Imana unakize. Oya, navuze ko uwubaha Imana, se murabyibuka ibyo nababwiye? Petero aratera aravuga ngo iki? Ni ukuri menye yuko Imana itarobanura hehe ku butoni, haba muri Amerika, muri Afrika, ibyumba, i Kigali. Umuntu wese wubasha Imana mu mahanga yose akayubaha akayikiranukira iramwemera. Bivuga ngo nta muntu n'umwe ushobora kurekura, nta n'umwe. Ubu ngubu mwitegure, ndababwiye, I'm here, I'm your pastor. Amen. Si imyaka magazine imbere yanyu imyaka myinshi, nkabibabwira mukabibona, mukabona abantu bazamuka mukabibona. Ariko reka nongere mbabwire, igihe kirageze twubaha amahame y'Imana. Amen. Igihe kirageze twubahe amahame y'Imana. Amen. Haleluya. Ndumva nifuza kubibashiramo cyane kuko Imana kubona abantu bakenye, kubona umuntu aza kugusengera arangiza akagusaba, biteye isoni, biteye isoni. Iyo ugiye muri Luka 8:2, aba ni abagore ba kera, abagore bari riche, byameze ngo les femmes riches, ngo n'abagore bamwe bakijijwe abadayimoni n'indwara, barimo Mariya witwaga Magadalena, wirukanywemo abadayimoni 7, na Joan, byamugeze ngo Joan, na Yohana mukakuza igisonga cyande cya Herode, ariko Mana, na Suzanne, ariko Mana, n'abandi bagore benshi bafashishaga Yesu ibyabo. Bazaga gushaka Yesu, bazaga kwa Yesu kumushakaho ubutunzi, bamufashishaga. Ariko muri iyi minsi twujuje majority 40 baje gusenga gusa, ukajya umushiraho ibiganza, urashaka iki? Imana inkize, Imana inkize, Imana inkize. Ariko baba bakurikiye Yesu, icyo bamushakagaho papa nuko yababirukanimwe abadayimoni. Ako mwamba bariye mukamvugira uti ibashaka ko abakiza abadayimoni gusa, ariko amafaranga yaraya ko wavuze mugenzi ngo yaraya wabimubwira. Ndashaka kugira umuntu ubimbwirira cyane uti bari bafite ibyabo. Ese hari umuntu wifuza muri uyu mwaka ko atunze ibye? Amen. Ese murahari? Uzi ko aba bagore nasanze ibyabo nibaza ko batazanyaho ibisonga aba bagabo babo. Abagabo bari bayafatanyije, ariko nibaza ko bari bafite ahari za business zabo zituma abagabo bataza gutera Yesu ngo abagore ngo batwambuye ngo batwibye. Byari ibyabo. Wari uzi mada ko Imana ishobora guha umugisha umugabo wawe nawe ikaguha? Amen. Ese murahari? None se wari uzi ko umugabo yaba director w'ikigo nawe ukagira iduka muri uyu mujyi rya mbere rigiye gutuma abantu bose Ese murahari? Wari uzi ko utari umuntu wari ukwiriye kuba ukishyurirwa itike? Amen. Wari uzi ko hari abakobwa muri iki gihugu bafite amamodoka, akaza nko gusenga akayiparika ikirigwa iparitse, ariko ashaka kuyikoresha taxi voiture muri uyu mujyi, iyo modoka ikamwinjiriza akabura n'ubujya akorera Imana, agafasha na bene data, akazamura n'inzu y'Imana. Aba bagore bafashishaga Yesu ibyabo. Umva, ibi bintu bamuzaniraga ntabwo ari leftovers, ntabwo bamuzaniraga ibisigazwa. Bibiliya ubisomye neza urasoma ko ari ibintu byari bifatitse byabo. Muri Yobu 36:11 ngo nibayumvira bakayikorera bazamara iminsi yabo baguwe neza, bazaba prosper mu minsi yabo yose, bazamara n'imyaka yabo mu byishimo. Uyu muntu ushaka kumera gutya ndamusabiye amere gutyo indeed.
nibayumvira bagakora ibyo bagomba gukora, bakayikorera neza, bazamara iminsi yabo. Si ibintu by'amezi 6, si ibintu byo kubona kontra y'umwaka. Bazamara iminsi yabo baguwe neza, bazamara n'imyaka yabo mu byishimo. Amina, amina. Gira umuntu umbwira ngo Imana ashaka kukwiyereka mu buryo bufatitse, mu buryo bufatitse, mu buryo bufatitse, ku buryo abantu bazavuga ngo ni ukuri uyu ni umwami wabo. Muri Zakariya 1:17 ngo ongera urangurure vuga uti Uwiteka Nyiringabo baravuze ati muzabona imidugudu yanjye yongeye kuzura ibyiza biyisaguke. Imana iguha umugisha uzasaguka. Haleluya. Uwiteka azongera kumera Isiyoni, kumara Isiyoni umubabaro, kandi azongera guhitamo i Yerusalemu. Uyu Siyoni yari yaratoranyijwe n'Imana, ariko ibihe bimutwara mu mubabaro, arakubitika, arahomba, ataruko ari umuntu mubi, ariko hari icyo Imana ishaka. Ariko uyu nguyu nzongera mutoranye, ninongera kumutoranya bazamenya ko nagendereye Isiyoni. Amina. Yesu ashimwe. Ugahita ujya muri Malaki 3 akavuga ngo nimuzane imigabane ya 1/10 ishitse mubishire mu bubiko, inzu yanjye ibona ibyo kurya, ngaho nimubingeragereshe ni ko Uwiteka Imana ivuga. Bwira umuntu umbwirira umfashe uyu muri iri joro, muguti gerageza Imana nawe urebe. Uyigerageze, basi yigerageze uyipime. Ahantu haragoye, jewe Imana ivuga ngo ngaho numva ari ukutugerageza bikabije, ngo ngaho kandi niyivuga ngo nimubingeragereshe. Mana ntabwo nzakugerageza ko nzi kuri Imana itanga umugisha. Aba bantu bari muri level yo kwigerageza n'abantu bari mu manegeka yo kwizera, ariko abantu bizera ntabwo bagerageza Imana. Twebwe ntabwo tuzakugerageza, warabidusabye, ariko twebwe tuzabika butaratugerageza, kuko tuzi kuri Imana ishoboye. Abashaka kuyikorera muri uyu mwaka bakayikorera gutyo bamvugire ngo amen. Haleluya. Bwira mugenzi ngo congratulations. Ngo ni Uwiteka Imana Nyiringabo bavuga ngo murebe ko ntazabagororera imigomero yo mu ijuru, nzabagomororera imigomero yo mu ijuru. Amadisha yo mu ijuru agiye gufunguka kuri mwebwe muri 2019. Niba wifuza kubona umwaka w'ibihamya, reka Imana ituritse business idasanzwe. Gira umuntu umbwira ngo ntabwo irobanura ku butoni, uyu mwaka yaguha izina. Gira umuntu ndamukiriza umubwire twiswe nouveau riche. Ntabwo nabumvise. Shakisha umuntu ubwira ngo nouveau riche we uraho. Haleluya. Ese murahari? Yesu ahabwe icyubahiro. Semeni amina. Birashoboka, uyubashe wese bashaka kumugirira neza. Ngo ni Uwiteka Nyiringabo avuga murebe ko ntazabagomorora imigomero yo mu ijuru, nkabasukaho umugisha mukaburaho mu bukwiza. 11 ngo nzahana indyanyi nyibahora. Imana ihana indyanyi mu buzima bwacu. Ngo nzarimbura imyaka yo ku butaka bwanyu, kandi n'umuzabibu wanyu ntuzaragarika imbuto mu murima wanyu igihe cyanyu kitaragera. Amen. Wajya kuri 12 akavuga ngo kandi amahanga yose azabita abanyamahirwe. Ese hari umuntu waba ushaka kwitwa abanyamahirwe muri uyu mwaka? Amen. Biranshimishije umunsi iyo sigaye nywa umuntu akanzana coffee n'uruganda rwanjye hano avuga wow niko bimeze, nkayinywa akavuga nywa gake avuga mwami Yesu wagiriye neza abana bawe bafite inganda bafite ibintu n'ibi ngibi. Reka mbabwize ukuri, Imana ntabwo ishaka kuguheza ahantu, irashaka kugira icyo ikora mu buzima bwawe. Ndumva nifuza kuza gusengera Kingdom Builders tonight. Ndumva nifuza gusengera abantu bafite muri bo sinzi Psalm 126 kuri 5 ababibabarira bazasarura baseka. Amina. Yesu ashimwe. Ikintu cya mbere rero ngiye kukubwira, Imana ntiyatera inkunga ikintu itarimo. Ndashaka kugira umuntu mbere iyo message, ntabwo yatera inkunga y'ikintu atashigikiye. Ntabwo Imana ishobora kwinvestisa muri wrong place. Ikintu kimwe gituma uyu munsi abantu baza gusaba Imana umugisha ntibabibone, haleluya, nuko Imana idashobora guherekeza ikintu. Se wansubije ra Yesu ahabwe icyubahiro. Amina. Ikintu itagize gute itarimo. Hari ibintu abantu bakora, hari imishinga myiza, ariko niba Imana itawukubwiye ntuwujyemo. Ntabwo Imana ishaka kuba victim wa feelings zacu. Ngo ndiyumvamo mama we, ngo ndiyumvamo, urumva umaze kubaka ikigo ngo ndashaka gushiramo n'ibitaro. Ntabwo Imana ishigikira ikintu itarimo.
twebwe ahangaha dufite ishuri hariya kuri Noble Family Church, ariko Imana yayoboye muri iki gihe kugira nasari gusa, ariko ba Ansofi na ba Mukama bajya baza bo primary bariho barayisaba bakabona ndinangiye ndanze, kuko Imana ntishigikira ikitarimo. Ariko mwamvugiye ngo amena, ariko muracyahari. Ni kuvuga ngo grace y'Imana ikindiho iri kuri nasari, ningiranuka kuri nasari na primary zaza, ariko niyo bampagurukira bose sinshobora kugenda mu kintu Imana itajyanye nanjye, kuko nzi neza ko ikirimo izagishiramo n'amafaranga. Nyamara nushaka uvuge ngo amina. Yesu ashimwe. Hari abantu bari hano mufite amaduka yanyu mugiye gukora, banzi bazi Imana uti Imana iri duka uririmo, ibi bintu urashaka kubana nanjye muri ibi ngibi. Ubwo ntabwo wafunguye ibya decoration kuko umuturanyi nawe bifite, niba ari byawe ntibizakunda. Haleluya. Ariko niba Imana ibirimo irakubwiye ngo ngiye kugushigikira, ngiye kubana nawe muri uyu mwaka, igiye kugukubitira umuperesi utuma utabasha kwinjira mu masezerano. Amen. Hari ibintu abantu bahuramo bagakora kubera amarangamutima, twahura tugakora ibi tugakora ibi, niba Imana itabirimo ikiri ndaherekeje ntabwo igihe umugisha. Ibi ngibi mu byumve, vuga uti kuko yantumye izampa n'umugisha. Imana ntishobora kugutuma gushumba abantu mu itorero ikwima umugisha w'iryo torero, ntishobora kubikora. Igomba no kuba provision y'abantu uzagira. Amen. Yesu ashimwe. Icyo ngicyo ujye ukibiki. Icya kabiri, Imana ntishobora gushika ikintu cyafite impact mu buzima bw'abantu buri negative irindi positive. Ntabwo Imana yagushigikira umushinga w'urumogi. Imana mwamvugiye ngo amina. Amina. Se ako wakozeho gucya runaka umukozeho ukamubwira uti bite byawe. Amen. Ntabwo Imana ishaka amafaranga yawe kuyahombesha. Ya twagiye tubibona, ukasanga umuntu araje arabira ati ndumva nshaka concert, kandi ugasanga iyo concert mugiye kwishura hanini hajemo abantu babiri kuko atajyanye n'Imana. Ya mafaranga mwakayafasha abantu bashonje bababaye, ariko muyatwaye hatariho. Nivuga ngo Imana yashaka ikintu gifite impact mu mitima y'abantu, impact mu buzima bw'abantu. Rero abarokora Imana yashaka ko muhagurutsa social businesses. Ese hari abakristo bifuza gutangira za business ziri social? Murahari? Murahari? Amina. Rero Imana ntishobora gushigikira ikintu itarimo. Ngo muri iyi minsi ngo ni ingurube zigezweho ngo reka mbigemo. Ntabwo ko kumenya ngo murahari. Erega ntabwo ndarangiza kino umuntu mureza ngo wowe Imana iri kukubwira iki. Amen. Yesu ashimwe. Ngo no ngo aposo ngo kwa kane ngo watwishiye kwizera ngo ngiye kwiga muri iriya shuri ngo nzishura $3,000 by'amadolari, kandi urabizi ko na $200 utayabona ku kwezi. Urijyanye, ariko niba Imana ikujyanye izagushigikira, kabone niyo yabarenze Imana izajyana nawe. Ariko nubasha gukora ikintu Imana idafitemo itarimo ntabwo izagira. Amen. Amen. Yesu ashimwe. Ibintu bibabwira ngo muri field ya Gikristo birahari. Umuntu akagenda agafata sale akaza kakureba ngo Imana ndumva bibira ngo ndashaka amafaranga kujya kwishura sale. Ukavuga uti ntabwo Imana ishaka amafaranga priorite mu murimo w'Imana. Niba yaragutumye kuri uwo muhamagaro, yuga izagucira inzira, izaguha n'abantu bagushigikira, hanyuma izabe provision. Ntabwo provision ibanza mbere ya vision. Ayaya. Amen. Amen. Umuntu akaza kuvuga ngo urabona ngo ndumva rwose ngo muri minsi ngo nabanye ikibanza ngo nakirambagije mu basi mpa amafaranga, nawe ntabwo uragura icyawe. Yesu ahabwe icyubahiro. Amina. Turabagira mu nsengero, turabagira. None ndashaka umpa amabuye n'uyagire gutugenda ubwira abakristo umwe ukora fundraising. Ejo umuntu yakwemerera kuko bitari mu mugambi w'Imana, yashaka no kuyaguhafasha ntabibone, ko ntabwo byari mu mwanya wabyo. Rero birakwiye ko dukora ibintu Imana nayo igomba kugira gute gushigikira. Ayiwe. Amen. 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 Mvuze ibi bintu navuga ikindi Ecclesiastes 10:19 ngo ibirori bigirwa gusetsa kandi vino inezeza ubugingo kandi feza niyo isubiza ibintu byose. Kugira mugeze ngo amafaranga afite utuntu twinshi asubiza amana. Rero ndabasaba ikintu kimwe, mureke dusenga Imana.